Menya mahirwe, menya inyenyeri yawe ni iyihe. Kaze neza mu bumenyi bw'inyenyeri n'ibijyanye nazo. Inyenyeri z'amahirwe. N'izinyenyeri z'amahirwe. Ni inyenyeri 12 ziri mu kirere. Zimenyekanishwa n'imigendere y'izuba uko rigenda ryimuka mu gihe cy'umwaka wose. Izo nyenyeri zashyiriho amazina n'ibirango biziranga. Urugero, inyenyeri ya Thauri, inyenyeri ya Saratani, inyenyeri y'Intare. Inyenyeri ya Scorpio n'izindi. Muri iki gihe ibikorwa bijyanye n'inyenyeri usanga byamamaye mu bitangazamakuru na za televiziyo ndetse no ku mbuga nkoranyambaga. Akenshi biba bifite umutwe w'amagambo ugira uti menya amahirwe yawe uyu munsi, menya amahirwe yawe muri iki cyumweru, kunda kumenya amahirwe yawe n'izindi mvugo zitandukanye zamamaza ibyo ushobora kubona bitariho. Gukora mu bijyanye n'inyenyeri birimo ibice bibiri. Igice cya mbere ni igice cy'ubuhakanyi bukuru. Igihe ukoresheje inyenyeri yiringira ko inyenyeri ubwazo zimenyekanisha ibyihishe cyangwa akemeza ibyo ibyihishe abakorana n'inyenyeri bavuze. Ibyo rero byitwa ubuhakanyi bukuru kubera ko witiriye ubumenyi bw'ibyihishe ikindi kitari Imana Nyagasani. Igice cya kabiri ni igice cyaziririjwe kandi cy'ubuhakanyi butoya bushobora kugeza ku buhakanyi bukuru. Ibyo bibaho igihe ukoranye n'inyenyeri ariko ntiwemere ko ubwazo zimenyekanisha ibyihishe, ariko ukemera ko zo ari impamvu yo kugera ku byihishe zigaragaza mu bihe byazo, cyangwa agakorana nazo nta kindi ashaka ahubwo ari ukugerageza kureba ukuri kw'ibyo zerekana.